Shalom kuri wowe uje kuri senga ubohoke. Imana iguha umugisha kandi ikugire neza. Tuguhaye karibu ndetse tugusaba kugira ngo nawe uhe karibu abandi bantu, inshuti zawe bakunda ubutumwa bwiza. Ubasharinge kino kiganiro, ukore subscribe. Imana amahoro ikugire neza. Tugiye kuganira ku nzozi. Tuje guhishura inzozi zo gutoragura amafaranga makeya, inote ya wenda ya 500, 1000, 2000 gutyo, cyangwa se ugatoragura ibiceri. Inzozi zo kurota gutoragura amafaranga ahantu hari umwanda, cyangwa se ukabona umuntu aguhaye amafaranga ari umuntu usa nabi, cyangwa se ukabona umuntu urimo uravunjisha amafaranga mu nzozi. Kabiri, cyangwa se ukabona uhawe n'amafaranga n'umuntu wapfuye. Umuntu wapfuye ukabona aguhaye amafaranga. Ibyo nibyo tuje gusobanura. Imana amahoro ikugirire neza. None numara gufashwa ku bw'izi nzozi, twongere tugusabe, sharinga iki cyigisho, gisangiza abandi, kora share. Ariko kandi kanda subscribe ubaye utarayikanda. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugire neza. Nta mafaranga bisaba umuntu gukanda subscribe, nta n'igiceri nta na mega bigutwara. Ni just gusa gushyigikira twebwe iki kiganiro kugira ngo turusheho kuba benshi, abadukurikirana babe benshi. Ikindi kugira ngo nanone igihe dushyize ikiganiro ugihite ubimenya. Iyo wakanda subscribe ugakanda no kazogera, ni ukuvuga ngo igihe dushyize ikiganiro uhite ukibona ako kanya. Imana amahoro iguhe umugisha. Reka rero tubanze dusenge, duhamagare umwuka w'Imana wo gusobanura ibyo tuvuze. Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, kandi ukaba Imana yanje, ndetse ukaba Imana y'umuntu wese uje hano kuri senga ubohoke. Uwiteka Nyiringabo, ni wowe usobanura iby'ubwenge bwacu budashyikira kandi budasobanura. Uwiteka kuko ari utuganiriza mu nzozi, ukadusura mu nzozi ugamije kutwigisha ndetse no kutwereka ibiriho. Mu izina rya Yesu Kristo duhamagaye umwuka wera kugira ngo amanukeho kwa jina la Yesu, yambara ubwenge bwanjye, asobanure iby'izi nzozi zo gutoragura amafaranga n'ibiceri. Biriya byose tuvuze, umwuka wera bisobanure mu izina rya Yesu. Yesu wavuze ko uzatweza umufasha, ari wo mwuka wera w'ukuri, kandi uwo naza azatwigisha kandi atuyobore mu kuri kose. Mwuka wera, ca mu kanwa kanjye usobanure, ca mu mutima wanjye usobanure, ca mu bwenge bwanjye usobanure. Buri wese uje kuri senga ubohoke wabonye izi nzozi, katika jina la Yesu Kristo abashe gusobanukirwa mu mbaraga z'umwuka wera, kandi amenye icyo wamwigishaga n'ubutumwa wamuhaga. Urakoze kuko uri Imana umva amasengesho. Mu izina rya Yesu nsengeye ikirere cyanjye kugira ngo abamarayika bakigote, ingabo zo mu ijuru zikigote ikirere cy'uyu nawe uje gufungura no kumva ubutumwa bwiza hano kuri senga ubohoke. Izina rya Yesu Kristo nawe ikirere cyiwe gitungane. Mwami, ntabuzwe kumva, ntabuzwe gusobanukirwa, ntabuzwe kumenya. Nanjye simbuzwe kumva, gusobanukirwa no kumenya. Mu izina ry'uwabambwe agapfa akazuka dusenze twizeye. Amen, amen. Ntangiye nsenga iryo sengesho ngo ntubuzwe kumva no gusobanukirwa. Bishoboka ko waza hano kuri senga ubohoke, ariko hari imbaraga zikuboshye zidashaka gutuma umenya ukuri cyangwa usobanukirwa ukuri. Ibyo ni ibintu bishoboka cyane rwose. Yesu yaravuze ngo mwebwe mwahawe umugisha wo kumenya ibyo. Ni ukuvuga ngo hari abantu rero baba badafite umugisha wo kumenya ibintu nk'ibyo ngibyo. Niyo mpamvu nunabibabwira bamwe na bamwe bashobora kubihakana, cyangwa se ntibanabyakire, ntibanabyumve, bakumva ko ari ibinyoma kuko batigeze bagira amahirwe yo guhabwa ibyo. Yesu yabwiye bamwe mu bafarisayo n'abigisha, arabwira ngo basogokuru bumvishe kumva nk'ibi ngibi mwumva, ntibabihabwa. Ndagira ngo nkubwire ngo hari igihe umuntu aba atemerewe kugira ibyo amenya n'ibyo yumva bitewe n'imbaraga zimurwanya. Arongera aravuga ngo mwebwe, icyo gihe Yesu yigishaga abantu akabigishiriza mu migani,
noneho abigishwa bakaza bakamubaza bati kuki aba bantu uvugana nabo mu migani? Akababwira ngo mwebweho mwagiriwe ubuntu bwo kumenya iby'ubwiru bw'ubwami bw'Imana, ariko bo ntibabihawe. Ushobora kuza rero hano ibyo tugiye gusobanura, kuko hano haca amagambo y'umwuka, amagambo y'amahishurirwa, amagambo atandukanye n'andi magambo wagiye wumva hirya no hino, kuko hano haca ijambo ry'Imana ry'umwuka. Ntabwo haca ijambo ry'Imana ry'inyuguti, haca ijambo ry'Imana ry'umwuka. Kandi Yesu yaravuze ngo umwuka niwo utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Iyo turota ni isi y'umwuka iba irimo iratwereka ibihe turimo turacamo, ibihe turimo turanyuramo, ibyo ducamo, ibyo tuzacamo. Ni ukuvuga ngo rero Bibiliya irambwira ngo iyo dusomye Yobu igice cya 33 havuga yuko Imana itavuga rimwe cyangwa kabiri, ngo ivuga abantu bashyizweyo basinziriye, ikabarotesha inzozi kugira ngo ibamenyeshe iby'igihe kiri imbere cyangwa iby'igihe kizaza, ndetse bigishe n'ibihishwe. Ni ukuvuga ngo rero mu nzozi niho honyine isi y'umwuka ishobora kukwigisha, ikakwereka ibyo urimo uracamo muri iki gihe cya none, cyangwa ibyo uzacamo mu gihe kizaza, cyangwa impamvu y'ibyo urimo uranyuramo. Tubona ko kera kabaye umwami Nebukadinezari yigeze kwicara ngo atangira gutekereza iby'ubwami bwe n'iherezo ryabwo n'ibizasimbura ubwami bwe. Icyo gihe yasinziriye nijoro, Imana imurotesha igiti kinini cyane gifite ubushorishori, yongera kumurotesha nanone igishushanyo kirekire cyane, igishushanyo kirekire cyane, hejuru cyari izahabu, mu gituza ari ifeza ivangavanze n'ibiki. Izo nzozi murazibuka nyine, mwebwe abaza hano, mwebwe abasomyi ba Bibiliya, izo nzozi murazibuka, mugende muri Daniel murabona izo nzozi Nebukadinezari yagiye arota zitandukanye. Ni ukuvuga ngo rero Imana yasuye Nebukadinezari. Usomye muri icyo gitabo cya Daniel ukabona ko Imana yagiye imusura, imusanze mu nzozi, ariko igira ngo ivugane nawe, imwigishe byinshi. Rero Imana ya kiriya gihe ni nayo y'ubu ngubu, ntabwo ijya ihinduka. Isura abantu mu nzozi, ikabaganiriza mu nzozi, ikabahishurira mu nzozi, igambiye kubereka ibiriho, ibizabaho, ndetse n'ibizakurikira. Rero tuje gusobanura n'ibyo navuze rero, iby'inzozi zo gutoragura amafaranga, gutoragura ibiceri, gutoragura inote, kubona utoragura amafaranga muri puberi, cyangwa se ahantu hasa nabi, kubona uyahabwa n'umuntu w'umukene uruta, cyangwa se urusha ubuzima hano mu buryo busanzwe, urusha imibereho, cyangwa se ukabona uhabwa amafaranga n'umuntu wapfuye. Ibyo nibyo tuje gusobanura. Nari ndimo mvuga rero ko hari abantu benshi batabasha kumva ibi ngibi tuvuga. Kuba batabasha kubyumva rero, ikibazo sibo, ahubwo ni umwuka uba utabemerera kubyumva no kubisobanukirwa. Ijambo ry'Imana rimbwira yuko igihe kimwe abigishwa babiri bagendaga bava Emawusi, bari mu nzira y'Emawusi, bagenda baganira, bababaye, bafite agahinda gutyo. Muri icyo gihe cyo kuba bari bafite agahinda, bagenda baganira ibyabaye, haza umugabo umwe atangira babaza ati se murimo muragenda muvuga ibiki? Ba bagabo baramubaza ngo ni wowe mushyitsi muri Yerusalemu, ntabwo wamenye ibyabaye? Ati hari umugabo wakizaga indwara, akirukana abadayimoni, agafasha abantu, akabwiriza ubutumwa bwiza, twizeraga yuko ari we uzanye agakiza muri Isiraheli. Ariko bamwe mu batambyi ndetse n'abafarisayo baje kumutanga, bamujyana mu mategeko, baramufata, baramubamba, baramwica. Uyu ni umunsi wa gatatu apfuye. Ariko twatangajwe nuko bamwe muri bene data bageze ku mva ye, bagasanga ngo imva yiwe irarangaye. Noneho binjiye mu mva basanga nta muntu urimo, ngo bakubitana na marayika ngo arababwira ngo Yesu mushaka ntawe urimo aha ngaha, ahubwo yazutse. Noneho ariko Yesu, ijambo ry'Imana tuvuga ngo muri icyo gihe ngo Yesu yagendanye nabo batamuzi, babujijwe kumumenya. Amaso yabo yari yafunze kugira ngo atamenya uwo bari kumwe. Ngo maze atangira abigisha
ku byamuhanuweho byose n'ibyamuvuzweho byose, atangira mu bitabo by'abahanuzi bari barahanuye ibyo kuza kwa Kristo, agenda abigisha bose abumvisha ko ibyo bintu byagombaga kubaho. Ngo noneho agiye gutandukana nabo, afata umutsima arawumanyura, amaso yabo uwo mutsima w'umanyuye yawuhaye abo bantu, ngo amaso yabo arahweza, bamenya ko bari kumwe n'umwami Yesu. Ariko urumva atarabaha umutsima, ngo bari bataramenya uwo bari kumwe nawe. Birashoboka ko wagendana n'umuntu utazi uwo ari we, warabujijwe kumumenya. Birashoboka ko wabana n'umugabo wawe nawe ubwawe utaramumenya, warabujijwe kumumenya. Birashoboka ko wagendana n'umufiyansi wawe utamuzi, warabujijwe kumumenya. Nk'uko uyu Yesu byari ababigishwa bari bari mu nzira y'Emawusi, bari babujijwe kumumenya. Birashoboka ko hari n'ibindi byinshi wowe wabuzwa kumenya, ariko atari Imana idashaka kubimenya, ubwo ari abadayimoni, ari imbaraga z'umwanzi zigukontorora, zidashaka kumenya ngo usobanukirwe. Ndagusengeye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo imbaraga zakutuma utamenya ibigufitiye umumaro, imbaraga zidashaka gusobanukirwa ibigufitiye umumaro byagukiza, izo mbaraga zikuva mu izina rya Yesu Kristo risumba amazina yose. Imana iguha umugisha rero, wizerere muri iryo sengesho. Ndizera ko umwuka wakubuza kumenya, wakubuza gusobanukirwa, wakubuza kumva, ukuvuyeho mu izina rya Yesu. Noneho reka rero dusome ijambo ry'Imana. Mbere y'uko dusobanura izi nzozi, murabizi yuko dusobanuza iby'umwuka, ubundi mwuka, ariko twifashishije ijambo ry'Imana. Inzozi ni iki muri biriya nyine? Ubusobanuro bwo kurota utoragura amafaranga y'ibiceri cyangwa se make, ahantu habi, ahantu hasa nabi, bisobanura iki? Mbere rero yuko nsobanura izo nzozi, reka tubanze dusome ijambo ry'Imana. Tubanze dusome ijambo ry'Imana muri Mariko igice cya 12 kuva ku murongo wa 43. Handitse ngo, yicara yerekeye isanduku y'amaturo, areba abantu batura amakuta bashyiramo ubutu, abatunzi benshi bashyiramo menshi. Umupfakazi wari umukene araza atura amasega 2 ariyo kuta. Ahamagara abigishwa be arababwira ati, ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta iby'abandi bose batuye, kuko benshi batuye ibibasagutse, ariko we mu bukene bwe atuye icyo yarasigaranye, aricyo yaratezeho amakiriro. Urumva uyu mukecuru ibyo Yesu hano yigishije, cyangwa uyu mupfakazi? Yesu yari ari mu rusengero, ari kwitegereza abantu bari gutura. Noneho abakire bakaza bagashyiramo inote, amafaranga menshi, n'iki, ibintu nk'ibyo, yitegereza uko abantu batura. Ariko ngo haza umupfakazi wari ufite icyo Bibiliya yise amakuta. Icyo Bibiliya yise ngo ni amakuta, ni ukuvuga ngo ni ibiceri. Ibi ni ibiceri, ni ibiceri. Ngo umupfakazi wari umukene araza atura amasega 2 ariyo kuta. Ni ukuvuga ngo ibiceri, yari afite ibiceri 2 yari afite, 2 imbere n'inyuma. Ariko abandi baturaga inote, baturaga ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo rero sasa, igihe cyose urose urimo uratoragura ibiceri, toragura ibiceri mu isi y'umwuka, biceri cyangwa amafaranga buryo makeya, ni umwuka w'ubukene. Isi y'umwuka irimo ntikwemerera kubona amafaranga, icyo Bibiliya yita ifeza. Irashaka kubona ibintu bidahagije, amafaranga mbega ataguhagije, adakemura ikibazo. Bivuga ngo ubu urimo uracishwa mu bihe, wowe urose utoragura ibintu bw'ubucericeri, ubu urimo Imana ibikwereka ko isi y'umwuka ariyo iri kudomina gusingira kwawe, kwakira kwawe mu buryo bw'ibigaragara, kubona amafaranga kwawe. Urimo uracishwa mu bihe byo kubona amafaranga, ariko amafaranga y'ibiceri, amafaranga adafite icyo akumariye, amafaranga utahahisha, amafaranga atakuteza imbere. Bivuga ngo rero icyo gihe isi y'umwuka iba irimo iragushushanyiriza ibihe urimo uracamo, aho bituruka n'aho biva. Rero icyo uba ugomba usabwa ni ugufata ibihe byo gusenga, ukasengera uburyo bwo kwakira kwawe, ukanga ubukene usunikirwa n'isi y'umwijima, usunikirwa n'isi y'umwuka. Uko gutoragura
gutoragura ukabyanga, gutoragura ibintu by'ubucericeri, gutoragura ibintu by'ubucericeri. Urumva uyu mupfakazi yari afite ibiceri, yari umukene, niyo mpamvu biriya yavuze ko yari umukene. Yesu yarabyivugiye ngo aba bose batuye ibibasagutse, ariko we mu bukene bwe urumva yari atunze ibiceri bibiri. Bivuga ngo rero igihe ubona utoragura ibiceri ni umwuka w'ubukene, ni umwuka w'ubukene, ubukene ariko bw'amafaranga. Usabwa gusenga kugira ngo Imana irimbagure umwuka w'ubukene bukuriho bw'amafaranga. Bivuga ngo rero Imana ibikubwira ngo dore inkomoko y'ibihe urimo uracamo, dore impamvu uri kwakira uri kubona amafaranga yipfa ntikize, dore impamvu uri kubona amafaranga atagufitiye umumaro. Hari isi y'umwuka iri kudiringa nawe, hari isi y'umwuka irimo iraguciranya. Rero Imana ibigira ngo ufate ibihe byo gusenga. Izo ni inzozi za mbere, kubona utoragura ibiceri cyangwa ufite ibiceri. Inzozi za kabiri, kubona ni ukuvuga ngo uhabwa amafaranga n'umuntu wapfuye. Icyo gihe ntabwo wowe uhawe amafaranga, ahubwo ni ukuvuga ngo uhawe urupfu rwica kwakira kwawe, uhawe kutakira. Ni ukuvuga ngo ikiganza cyawe, ni ukuvuga ngo mu isi y'umwuka, isi y'abapfuye, isi y'abapfuye, ahubwo wowe igusingirije ibipfu, igusingirije kutakira, kutagira ikironka, ibyo ufashe byose bikaba byaca mu myanya yawe y'intoki bikangirika. Yani inakupokeza uharibifu, mu Kiswahili niko navuga, inakupokeza ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, upande wa wafu umekupokeza uharibifu, ukwakirije kononekara, kwangirika. Ni ukuvuga ngo uhawe kwangirika mu biganza byawe. Hagati yawe rero y'ibiganza byawe n'isi y'abapfuye hari connection, hari ikiganza cyawe gihujwe n'isi y'abapfuye. None niba gihujwe n'isi y'abapfuye, isi y'abapfuye irimo iragusingiriza, irimo iraguha. Ntabwo isi y'abapfuye, umuntu wapfuye aho ibintu umuntu uri hano mu isi bifite imibiri. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo isi y'abapfuye iradomina kwakira kwa, iradomina. Ni ukuvuga ngo nabyo ubwabyo ni umwuka w'ubukene, ariko umwuka w'ubukene bukomoka ikuzimu, bukomoka mu isi y'abapfu. Urasabwa rero gushaka Imana, kwihana ibyaha byawe, kwegereza Imana. Waba utarakira Yesu Kristo, ukamwakira, ukamwinjiza mu buzima bwawe, ukamusaba ko gucomora, akatagura connection iguhuza n'isi y'abapfuye n'ubukene bukomoka mu isi y'umwijima, mu gice cy'abapfuye, mu izina rya Yesu. Ubwo rero ni ukuvuga ngo kwakira guhabwa amafaranga n'umuntu wapfuye ni akaga, ni ikibazo gikomeye cyane. Inzozi za gatatu, ni ukuvuga ngo kurota utoragura amafaranga ahantu h'umwanda. Ukabona urimo uratoragura ahantu hari umwanda, ahantu hari umwanda mu bishingwe, ahantu muri puberi, ahantu hasa nabi. Ni ukuvuga ngo ibyo byose isi y'umwuka irakwereka ngo kutakira kwawe, kutaronka kwawe, kutagira icyo ubona, kutagira ikiganza, kudatunga amafaranga kwawe, biraterwa n'isi y'umwijima. Isi y'umwijima, igice cya Satani, ubu bukene urimo uracamo bw'amafaranga. Ni ukuvuga ngo wasabwe mu isi y'umwijima, isi igusaba kugira ngo ikuburabuze, ibuze kwakira kwawe amafaranga no kubona amafaranga kwawe. Nunayabona uyabone mu buryo bukugoye, bukuruhije, kandi uyabone biciye mu nzira zitari nziza, mu nzira mbi. Kandi nabwo urumva igihe utoragura amafaranga aho ngaho muri puberi, mu biki, ibintu nk'ibyo, cyangwa se mu mwanda, ni ukuvuga ngo ni umwuka w'ubukene. Nanone birakushushanyiriza umwuka w'ubukene buteye ubwoba, ariko bushobora gutuma ubona n'utwo dufaranga ubonye ukaba watubona mu nzira mbi, mu nzira zidasobanutse. Rero ukeneye rero gufata igihe cyo gusenga, nawe uburuta izo nzozi, ukinginga Imana kugira ngo ukihana ibyaha byawe, ukatura icyaha ku kindi, ukiyegereza Imana Data twese. Waba utarakira Yesu Kristo, ugashaka ukamwinjiza mu buzima bwawe. Wamara kumwinjiza mu buzima bwawe, ukegera Imana kugira ngo igukure muri ibyo bihe, igutandukanye n'ubwo bukene bw'amafaranga uba urimo urasunikirwa. Hari igihe rero ushobora gusanga ari ibihe urimo, Imana iri kukwereka ibihe urimo, ibyo urimo uracamo, cyangwa urimo iraguteguza ngo dore mu bihe bigiye kuza ugiye kwisanga muri danger, ugiye kwisanga mu bibazo, ugiye kwisanga mu kaga
kuba isi y'umwuka mu gice cy'abadayimoni bagusunikira ubukene bw'amafaranga. Ubwo rero iyo udasenze, yaba ari ibihe wisanzemo ukabona nibwo buzima urimo, nibyo bihe uhagazemo, urasabwa n'ubundi kwihana ibyaha byawe, ukegereza Imana, hanyuma ukinjira mu bihe byo gusenga, ugatabaza Uwiteka kugira ngo aguvane muri ibyo bihe. Byaba ari ibihe wakwisuzuma ugasanga uhagaze neza, nta kibazo cy'amafaranga ufite, urayabona kandi mu nzira nziza, ubwo uba urimo urateguzwa ko mu gihe kigiye kuza ugiye guca muri ibyo bihe. Nta kindi wasabwa nanone rero ni ukwihana, ukegera Imana, ugasenga, ugasengera ibihe biri imbere yawe kugira ngo Imana igucishe ukubiri n'ibyo bihe byo kutakira cyangwa se kuba byakugora mu kubona amafaranga kwawe. Hagakurikiraho igice kindi cyo kurota inzozi zo kubona uhabwa amafaranga n'umuntu nanone ubona wambaye nabi, usa nabi, uciriritse, cyangwa rimwe na rimwe uruta mu buryo bw'imibereho, mbega ukabona uramurusha kubaho neza, ariko ukabona umuntu araguha. Mu isi y'umwuka rero nanone uhawe ubukene, ni ukuvuga ngo ugiye kumanurwa hasi cyane mu buryo bwo kwakira, ugiye kumanurwa uburyo wakiragamo. Isi y'umwijima igiye kugukombata ikumanure hasi ku buryo uburyo wakiramo uri buze kwisanga uri gufashwa n'abantu batakagombye kugufasha, uraza kwisanga uri guhabwa n'abantu batakagombye kuguha, ari wowe wakagombye kubaha. Ni ukuvuga ngo rero Satani aba ashaka kuguhindurira ibihe, cyangwa se isi y'umwuka igiye kuguhindurira ibihe. Ni ukuvuga ngo rero icyo usabwa nanone ni ukongera ugakanguka, ukaba amaso, ugasenga, ukinginga Imana kugira ngo Uwiteka agucishe ukubiri n'ibyo bintu. Ni amasengesho yonyine, ni ibintu bibiri bishobora gutuma izo nzozi nk'izo zose zicisha ukubiri nawe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka navuga ibyago ku gihugu, igihugu agashaka kugiteza indwara, mujiga, cyangwa agashaka kugiteza akafunga imvura ntigwe mu gihugu. Ubwo nituvuga imvura, wumva imvura y'umugisha ku buzima bwawe, ntiwumve igihugu gusa muri rusange, ahubwo wumva ubuzima bwawe. Yavuga mugiga, noneho ngo ariko abantu, mugiga n'indwara z'ibikatu. Noneho intambara, inkota nyine ije kwica abantu mu gihugu. Imana avuga iby'inkota ngo ariko abantu bitiriwe izina ry'Uwiteka nibaramuka baretse ingeso zabo mbi, bagaca bugufi, bagasenga, Imana izururuka ibakiriza igihugu. Ubwo tuvuye ku gihugu, reka tuvuge ku muntu ku giti cye. Rero igihe cyose Imana yerekana ibintu nk'ibyo bibi ku buzima bwawe, hanyuma inzira yo kugira ngo ibyo bibi bitakubaho ni uko uba ugomba guhindukira, ugasaba Imana imbabazi, ukareka ingeso zawe mbi, cyangwa se icyaha icyo ari cyo cyose wiyiziho, ukagarukira Imana. Imana itekuraho bya bindi byari bigiye kuza ku buzima bwawe. Niba ari ubwo bukene bumeze gutyo bw'amafaranga, igihe waciye bugufi ukihana, ugasaba Imana imbabazi, ukareka ibyo wakoraga, Imana ihita ifunga umuryango w'ubukene bwari bugiye kuza. Niba ari ubukene bwari bwaramaze kuza nanone bw'amafaranga, ububona bukugarije, ukareka ingeso zawe n'imico yawe mibi, bwo isi y'umwuka yakwerekaga izo nzozi, ikwereka inkomoko y'ibyo urimo uracamo. Noneho sasa igihe rero umaze kubona ko ibyo urimo uracamo, isi y'umwijima y'umwuka ikweretse ibyo wacagamo n'inkomoko yabyo, ukamenya ko ubwo bukene bwo kutabona amafaranga buturutse mu isi y'umwuka, wowe no ugahindukira ukireba mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe, ukareba ibitagenda neza, ugashaka kuvana ibigawa mu bishimwa, cyangwa se ugashaka guhindukirira Imana, hanyuma ukihana, ukatura, ugasaba Imana imbabazi, ukegera Imana, ugasenga, Imana izaza igukureho ubwo bukene bwose ubwo wabonaga, mu izina rya Yesu. Iyo niyo nzira rero, kwihana no gusenga. Kwihana no gusenga nibyo bishobora gukumira ikibi ku buzima bwawe. Kwihana no gusenga ugahindukirira Imana bikumira ikibi cyose cyari kigiye kuza ku buzima bwawe, kandi si ku buzima bwawe, bishobora no gukumira ikibi cyari kigiye kuza ku rugo rwawe, ku muryango wawe, no ku gihugu muri rusange. Imana y'amahoro rero ikugirire neza. Ubwo wumvise ubwo buryo butandukanye bwo kuba warota izo nzozi, icyo zikumenyesha. Urose nabwo uhabwa inote y'ibihumbi 2, uhabwa inote ya 500, ibyo byose, cyangwa se uvunjisha, ubona abantu bakuvunjira,
cyangwa ujya kugura ibintu bakakugarurira. Mu isi y'umwuka rero ibyo byose ni inzozi mbi, ni ukuvuga ngo ni kuvunjisha, uravunjiwe nyine, uhinduriwe. Ni ukuvuga ngo mu isi y'umwuka nanone ni ukuvuga ngo isi y'umwuka baba bakwereka ko Imana ikwereka ko wavunjiwe, warahinduriwe, wahawe bitari ibyawe. Hari uwagutwaye ibyawe nawe aguhibye, hari uwaguhaye ubukene bwe hanyuma agutwara ubukire bwawe, hari uwaguhaye kutakira kwe hanyuma agutwara kwakira kwawe. Nicyo bivuze cyane cyane igihe ubona umuntu ukuvunjiye asa nabi cyangwa se ari ahantu habi, ahantu hadasobanutse, ni ukuvuga ngo akakuha ibyo gusingiriza, arakuvunjiye nyine, araguhinduriye nyine, araguhinduriye, urahinduriwe. None rero sasa ibyo ni ibihe biba bikwereka ko kwakira kwawe kurugarijwe, gutunga kwawe kurugarijwe. Ni imbaraga z'umuvumo, n'imbaraga z'abadayimoni ziba zirwanya gutunga kwawe no kwakira kwawe. Ukeneye rero guhindukirira Imana, ukihana ugasenga kugira ngo ivugurure uburyo bwo kwakira kwawe, ihire ibiganza byawe, ihire n'amaboko yawe, ihire uburyo wakira, ihire amaboko yawe, noneho nawe ubashe gutunga. Imana ikugirire neza. Twavugaga muri icyo gice rero cyo kurota izo nzozi zitandukanye, utoragura amafaranga ahantu habi, ibintu nk'ibyo. Tugaragaza rero n'uburyo ibyo bihe wabihagarika wari urimo uracamo. Reka dufate umwanya wo gusenga, hanyuma wowe umenye uko noneho sasa ugendana n'Imana yawe, ubana n'Imana yawe muri ubuzima bwa hano bwo mu isi. Data, nsengeye buri wese wumvise iby'iki cyigisho cyo gutoragura ibiceri, gutoragura amafaranga muri puberi, gutoragura amafaranga ahantu hasa nabi, guhabwa amafaranga n'umuntu usa nabi ndetse aruta mu buzima, mu izina rya Yesu Kristo, guhabwa amafaranga n'umuntu wapfuye utakiriho. Tugushimiye kubw'ubusobanuro utanze biciye muri njye, mu izina rya Yesu Kristo risumba amazina yose. Buri wese rero waturose izi nzozi zikaba mwami w'abami zaramusohoreyeho ari byo bihe yarahagazemo, katika jina marayika we nabimukuremo kubw'imbabazi zawe. Mubabarire ibyaha byose yakoze, mubabarire umuryango wacingutse mu buzima bwe ugahereza abadayimoni kwinjira mu buzima bwe. Uwo muryango ukinge, icyaha cyose cyakozwe n'uyu muntu ukimubabarire, ucinge n'umuryango abadayimoni binjiremo kugira ngo bamwinjize muri iyo si imeze gutyo. Mu izina rya Yesu Kristo amazina yose, buri wese mwamuje wumvise ibi ngibi, ndatura ngo umwuka wamubohora, imbaraga zawe zimubohore, kandi umwuka w'ububyutse umumanukeho wo gusengera ubuzima bwe no kwihana no guhindukirira kugira ngo mugirire neza. Urakoze kuri Imana umva amasengesho byose bwo gushaka no gushima, ni mu izina ry'Uwambwa agapfa akazuka dusenze twizeye, amen. Imana ikugirire neza, Imana iguhe umugisha. Ku bundi busobanuro, nimero yacu wambonaho ni 0782765442, 0722765442. Ukeneye ubufasha bw'amasengesho, ukeneye deliverance, ukeneye hari ibintu urimo uracamo bikubereye urujijo udasobanukiwe, uri mu rungabangabo, ukeneye ubufasha bwihariye bwo gusenga, turi hano ku bwawe. N'ikimana yadusigiye, n'ikimana yaduhamagariye. Imana iguhe umugisha. Hanyuma rero wawe utarakanda subscribe yidukandire, kora share mu magroup bamo kuri WhatsApp, hanyuma Imana iguhe umugisha. Ujye ubana natwe umunsi kundi kuri senga hano buhoke. Mugire umunsi mwiza. Shalom shalom.